Uyu mugabo Papa Sava yagarutse kuri Samusure wiharaje muri iriya minsi kuvuga ko sinema ntacyo yamumariye, kandi koko ni ibintu byumvikana, kubera ko buriya iyo umuntu akoze umushinga umwaka wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, by'umwihariko sinema, yarangiza akaza ari kuvuga ko ntacyo yamumariye, wagakwiye kuba ugira ikintu uhita wumvamo ako kanya. Ibi ngibi mbivuze kubera iki? Ubundi sinema ni ikintu ukora umwaka wa mbere, uwa kabiri, ariko ugenda urushaho kuba umusitari, abantu bakagukunda, hahandi abantu baguhamagara ngo banguka dusangire, ngwino tunywe, ngwino turye, nyine bagahora baguhamagara. Ariko noneho nk'uko Papa Sava yabivuze, yavuze ko iyo ubihaye umwanya cyane bituma ukoronizwa, by'umwihariko abantu bagufanaga cyangwa se bakwitagaho bagatangira kuguca amazi, rimwe na rimwe bikabangamira akazi kawe. Ikindi kintu ndi kugira ngo nindeho, ariko nabwira abantu bifuza gukina sinema cyangwa se abantu basanzwe bazikina bagomba kwirinda, ubundi kirazira.